nabonye ku mbuga nkoranyambaga hazenguruka ibaruwa bivugwa yuko ngo ari wa mukobwa wigeze gushinja Bruce Melody kubyarana nawe ibintu bidafite gihamya na kimwe bimaze igihe kirekire kandi Bruce Melody ndetse nawe yavuze ko buri gihe iyo hari ikintu kizima agiye kugeraho cyangwa arimo gukora abantu bikoresha nk'intwaro yo gushaka kumusubiza inyuma yabize yego no mukobwa uvuga ko babyaranye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9/2015 akaba yaranditse haragaragaye letere isa niyandikiwe Bruce Melody ndetse na management ya 155 AM imwibutsa gutanga indezo abantu babivuze mu buryo butandukanye baravuga batese wa mugani iyo hari ikintu yenda gukora birashoboka ko hari ikindi gishobora kuza kikitambika abandi bakanavuga ati ariko nawe ugashobora kubyikorera mugiye nyine hari ikintu agiye gukora kugira ngo ibyo bintu bivugwe ariko nkeka ko ibi ntago ari ibintu byo gukinisha ntago ibintu wavuga we ngugiye kwizanira yego ngo nuko ngufite igikorwa runaka cyane ko yigeze kuvuga yuko we akeneye no kubivugaho bwa mbere n'ubwa nyuma bikarangira ndibuka ko yanongereye umushahara umunyamakuru twakoranaga hano witwa Irene Murinda abiko yaramubajije icyo kibazo iyo baruwa sinzi niba bayifite kuri technique kugira ngo bayishyireho ndabona barayifite umukobwa niba nabo bashaka kuzagera ikirenge mu cyo Bruce Melody ashinjwa Ibaruwa barayifite bayishyiraho hari umugabo bigeze kubaza batariko bati uriya mukobwa wasagariye ukamufata ku ngufu atari ko akantu kaba kiyambitse kuri uko gakora Timba nagakora ibyo gashaka bati wowe akantu kaba kiyambika kuri uko gakora iki ngewe ikintu mbaza abantu benshi banabikwirakwije itangazamakuru ry'iki gihe hari ukuntu dushyiriye ibintu cyane imbere ariko tutarashyizemo na analyse cyangwa ngo tunitondemo gakeye ngewe nashatse ikintu icyo ari cyo cyose kigaragaza ko iyi baruwa yanditswe n'uriya mukobwa cyangwa n'abantu bavuganye nawe babifitiye uburenganzira ndakibura kigaragaza ko ari bo yaturutseho yego ikindi kikwereka ko ari ukuyobya abantu ibaruwa ko yohererezwa umuntu kuri email ye cyangwa inbox ijya muri social media gute oya byo ntabwo ari igitangaza Peter kuba ibaruwa yagisha kuri email abatasi nicyo tuba tumaze abanyamakuru nabo nicyo bashinzwe ushobora kuyohereza kuri email umuntu akayibona wigira umuntu w'umuhanga cyane niba uri umutasi ntihagira umigihamya cy'ukuri ya mukobwa yanditse ntabwo ariwe wayanditse nyine uri kuvuga ni umwavoka we ariko aba yamuhaye uburenganzira duhamagara umwavoka wese uramuhamagarira hano utamuhamagaye karutegura ikiganiro oya namuhamagara ukaze muhamagare n'ubu tumuvugisha wenda wabipanze reka ngo nabikarine kukurenganya reka nze mu guhamagarira turapfiki si Théogène muhamagare sawa kanze muhamagare wigira ngo muhamagare maze ugira ibyago nta kwitabe ngayumvira ngo ni ibyago ngawose muhamagare Nashatse ikindi cya kabiri Bruce Melody yarimo gukora ibyo bikorwa by'urukundo nk'uko aba bagabo bavugaga hano 155 AM zamite 155 ahubwo icyo nicyo kibazo kuba bikwereka ko umunyamategeko ntago yaba adafite ubwenge bwo kujya gusinya kuri ibyo bintu byemvovinga entities ebyiri zitandukanye zidafite naho zihuriye nakwitabe reka twumve ubundi se wigeze ubimuhamagara aho cyangwa nimero yibonye nona nyibonye nona araba yitabye se nibyo mbabwira ibyo nushaka buretse halo mwiriwe neza nitwa Rugemana ndi umunyamakuru wa Isibo TV twashaka kubabaza ku iretire twabonye mwanditse yaturutse muri kampani yanyu y'amategeko nimwe mwayanditse cyangwa ni ibintu biri hanze mutagizemo uruhare nitwe twayanditse ariko ko muhamagaye bwijira muratwihanganira telefone bivuga ni ukuvuga ngo mwayanditse mwabanje kuvugana n'ubundi n'umukobwa na mama w'umwana actually ibyo dukora byose tubikora kuri manda y'umukiriya yaduhaye none wabyaye kuko twebwe turahamya n'umunyamategeko ntabwo ndi gukora ikintu yatamere uburenganzira ambwira ati ufite ikibazo iki n'iki ntabwo ndi kubona ibyo ngombwa nkeneye cyangwa ngenerwa ngo amategeko agomba kungenera aho ngaho rero biba ngombwa yuko ntabwo ari jyewe kwa yego wanjye niyo mpamvu niba iretire warayibonye kugeza ubu ngubu ni nk'uko bimeze ntabwo
akindi na ivuga ukindi cyane arenzo kindi biriho wabonye ni kuri hanyuma mwiretere mwiretere harimo company 155 AM ari nayo Bruce Melody abarizwamo ihuzwa gute no guterinda no kudatanga indezo kwa Bruce Melody yageze ntazi n'uburyo byageze mu itangazamakuru kuko abo twandikiye niba ariya nyine bari mu ibaruwa ariko ngira ngo urabizi yuko niba umuntu ari umuhanzi reka tubihuze n'ubuhanzi yego ari umuhanzi iriya kampani ngira ngo bakorana muri byinshi harimo no kuba na image public image yego ntabwo rero twakora ikintu nabo tutabamenyesheje nka kwa kundi ushobora kuba ukora ahantu naho burya iyo umuntu agiye kukumenyesha akumenyesha aho bari yego nta kibazo kiba kibirimo rero kuko ntabwo tubisaba 155 AM unarebye ibaruwa ni PO haba se hari amafaranga runaka yigeze agenwa aba agomba gutanga buri kwezi cyangwa we atanga uko ashatse nta mafaranga hari runaka bategetswe gutanga azwi oya mu by'ukuri ntabwo kugira ngo uko niba warasomye ibaruwa babonye yuko igisabwa ntabwo ari we turasaba ko bicara bakumvikana kuko bari babyumvikanye ubwabo kuko ni ibintu bitarajya mu buryo bwo guhangana ntabwo ari uburyo bwo guhangana ntabwo ari urubuga ngo rero ngo hari indezo iteganyijwe ibicekizwe ngo ya buri kwezi yoya ni uburyo bwo kuzuza resiponsabiliti bafite uko bashobora kubyumvikana bati rero aho bigeze aha noneho barimo gukora ibi cyangwa se nanjye nkora ibi bumvikana uburyo uyu mwana tumurera ntabwo ari igiciro runaka umubyeyi w'umwana asaba ngo arere umwana ntabwo ari kugira ngo umwana ubundi ikiba kigenderewe ni inyungu z'umwana cyangwa zongaza inyungu z'umwana zaharaniwe n'impande zombi kuko uyu munsi ushobora kuba ufite ubushobozi bwo kubikora ukaba ntabwo ufite ariko urebe umwana niba afite ibyo akeneye akwiye kubibona mu burenganzira bwe nk'uko amategeko abiteganya kuko yagenda kose atajemo kwirengagiza yego rero muri rusange aho ubundi ibindi byose ariko nizere ko utashyize live turi live ahubwo umukiriya yavugaga yuko se Melody wamaze igihe kingana iki yarahunze inshingano kugira ngo ajye kwitabaza amategeko ariko wabanza ukareba ibaruwa birasobanutse ndibaza ko ikibazo cya nyuma bamubaza baramutse bakomeje kubyirengagiza barateganya gukora iki ntabwo yari igenewe kujya mu itangazamakuru yari igenewe ubugenewe mu itangazamakuru ntabwo tuzi niba ari abo twayanditse oya biba byikoze hanyuma ino baruwa nitagira ikisubizwa nihatagira igikorwa ku ruhande rw'usabwa haraza gukurikiraho iki ngira ngo birasobanutse ariko ibintu byabisobanutse ndetse ni n'umuco mwiza buriya ngira ngo politiki y'amategeko urayizi cyangwa se y'ubutabera mu rwanda mbere y'uko ujya guhangana n'umuntu mu nkiko ugomba kubanza kumusaba kumwumvika yego mu buryo bw'ubwumvikane mwe ubwanyu mukicara mukagira ibyo mwumvikana nabyo tuvuga tuti nihatagira igikorwa cyangwa se nimutagira icyo uko bashobora kuyisubiza cyangwa bayisubize ariko icyo dusaba ni ukugira ngo umwana agire uburenganzira bwe ubahiriye icyo gihe rero amategeko arahari n'inzego zirahari zo kubishyira mu bikorwa turasaba ariko dusaba ibyo dushingira ku mategeko ndetse n'ibimenyetso bizaba bihari
ibyo ibindi rero bizakurikiraho ntabwo ari ibintu birebire bindi tuvuga cyangwa tujya kuvuga ngo turimo turahangana oya habaho kugira ngo uburenganzira bw'umwana bwubahirizwe nk'uko amategeko abiteganya. Okay, murakoze cyane Mr. Théogène. Maître Théogène agaruka ku bijyanye n'iyo baruwa aho ngaho icyo twari tugambiriye hanini muri rusange ni ugusobanukirwa n'iyi baruwa koko iri ofishi ituruka kuri uwo muntu claiminga ko yaba yarabyaranye na Bruce Melody. Yego. Ibyo ngibyo birumvikanye, dutegereje kureba niba hari icyo nabo bazayisubizaho ngira ngo nibikunda ba nyir'ubwite nabo bazagira icyo bayikomozaho. Urumva rero aho ngaho ko nimba wowe watangiye uvuga ati Melody nta cyemezo nari mfite cy'uko kwanza abo bantu aribo bari aribyo none urakibonye ubwo gira icyo ubivugaho nyuma yo kumenya none uko aribyo icyo mbivugaho kijyanye n'iki kijyanye n'uko utegereza urundi ruhande rw'icyo rubivugaho oya buretse kandi ikindi kintu mbona ko ibi bintu ari n'amafuti utagira ngo ndava ku ruhande rutangiriyeho imyaka ishize ibyo bintu bibaho ni myinshi uyu munsi bagakwiye kuba babona yuko bakwiye gutera intambwe y'ubutabera cyangwa bakayireka niyo bateye rekareka mu myaka ingahe ishize baracyandika ibaruwa za negotiation cyane urumva ko niyo ndezo barimo kuvuga nta rwego runaka ntagizwe nka bya bihumbi ijana byanuze byatari nanone byibura byo birazwe ushobora no gusanga urubanza rwawe basanga uyu mwana atari wa Melody. None se Melody ni umuntu utabasha utegereza urubanza kugira ngo amenye ko umwana ari uwe mu gihe we yaba atabikeka abikemanga none se uzi ko ntacyo yakoze ko wenda atari ngombwa ko aza akabikubwira wigeze wumva na rimwe avuga ko umwana ari uwe yigeze se wowe wigeze wumva avuga ko atari uwe ariko njye mfite ikintu yemeza ko ari uwe kubera ko amabaruwa arahari amwandikirwa amwibutsa gutanga amabaruwa ko amwiyemeje umuntu umwana ko niba bafite ariko izo confidence batajya mu rukiko kandi akubwiye yuko aricyo kizakurikiraho avuze yuko mbere yo kujya mu rukiko bari gushaka kubanza kuganira bakiyunga nibyanga bazagana urukiko reka tubireke reka twakire umutumirwa ubwo tuzamenya uko bimeze tuzamenya uko bizagenda nyuma iyo nkuru tuzakomeza tuyibakurikira ariko mujye mutaga indezo Peter indezo mujye mutanga ariko turazitanga ubwo niba Bruce Melody mujye mutanga indezo kabisa niba indezo yawe muraniye Bruce Melody ubwo natwe twese tuvuge ko yatunaniye cyangwa niba bamubeshyera ubwo natwe twese tuvuge ko yarariranye ariko buriya umugabo bareba gutya yari mu rukiko ashobora kuba hano umuntu udashima nabyo tujye tubyumva nabyo birashoboka buriya umugabo ameze gutya yari mu rukiko yicaye cyangwa ahagaze ubu babonye korabo na shagi buriya aranavuga turanayongera atayongera ayikorana na Camilo Cabello atayongera ntasigaye arya pizza cyangwa na Taylor Swift bakinnye PlayStation atumufungura zamu utazamuka Kigali Universe iruzi buriya njye kwibaza umugabo ahagaze gute mu rukiko yaba ari kumukubita gutanga inshingano 155 igomba kurega aba bantu kubazana mu manza zitabareba oya ntago ariko yabamenyesheje oya kubazana mu bintu brand company yabo kuzanamo ibintu by'inkundo oya kimwe nuko n'umwe amategeko yashatse kubivugaho ati twebwe ibaruwa twayoherereje uwo yarigenewe ahubwo si tuzi nimba aribo ariko yagombaga kubashyiramo yabashoye mu bintu bitabareba rwose iriya ni brand bari gucuruza reka tuzabikurikirana ibyabyo ariko ntabwo byumva neza ejo uzanshakira umunyamategeko uzi kuvuga apana urya indimi umwumbarize kuba umuntu yafata ibibazo bya Filipita uno munyamakuru avuze uno munyamategeko avuze nta ndimi yari avuga neza ntabwo mvugwa ko yari indimi hari abari indimi barahari uzana uvuga neza umwumbarize uti umuntu afite ibibazo na Filipita kugitibye agomba kubizana ku isibo akazana misibo oya apana kubizana ku isibo na adresse hari ukwandika ibaruwa irimo Filipita ukavuga uti niho muzi ukayihazana ariko mu ibaruwa hatarimo isibo yes ibyo bintu nzabikubariza umumetre w'inshuti yanjye w'umuhanga cyane